karangirira birembo ryari impeta impundu zikaburwunje kwa rwizihirangamo bakarangamira ingeri za rwinkarugi bagahera bo mu birara bavugaga n'urwenzi bagatuza amarere n'abatahije impanzi baza batanguranwa umutware yoga kabahakanira ati nzaratakagana ati nzaratakagana mwinzara hirya gogo ni mutuzi ryiru gogo ibigirira kuri mba mbaroga ndagira ngo uhobere umwana umuhoreremo umuhobere hanyuma imitima iganire aha ati ngwino ibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi aha imitima iri kuna hari abahubuka ariko rwose urabona ko aha dukura amashyi ari mu mashyi abo bantu ndi mwebwe nabashimira murakoze cyane baje kubera indahiro cyangwa amasezerano akorerwa imbere y'imana isintu y'imana hagati y'agashiru na gahira kugira ngo babyemeze mu karere barabyemeje mu murenge barabyemeza n'ahangaha rero nakugomba gute guhabwa umugisha kubera ko nta masezerano yabaho igihugu wari hatari nk'utanga umukobwa cyangwa uhagarariye wanashahidayi cyangwa abagabo babiri b'indakemwa ku mico n'imyifatire izi mbaraga rero z'uyu munsi tubahirije iki amabwiriza reka tumenye ko umugabo n'umugore barahari intwaro bumvikanyeho byaciyemo yego yari mashini atibu uhagarariye uganda abagabo n'abaraje basinye mu kanya
kwisaba kuko niyo yuzuza ibyo abantu bashaka kugeraho munyemere rero dusome sura tulifatiha kuko yuje mu ibyiza byose twifuza a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مرأي مغامبو rero huje mu gusaba imana kwishimira ndetse no kwiragiza abantu bose batuye hano cyangwa se bicaye hano imana bagire neza kandi mukomeze mugubwe neza murakoze ubwe ko amakuru namenye nuko ari buhoro hari bari baje masibo uhereye kwa rwa butogo rwa kabari ka rwa kagara mu Buganza hari n'indi sibongo yari yaturutse mutara w'indorwa hanyuma ica ku rwa Buganza bw'epfemo hazibaza kumwakiko wa urukaryi binjira mu bwana cyambwe ndetse bakomeza induga babanda binjira mu nduga marangara baza batugana bose ndagira ngo nkundire nakira bo duhuje uruhanga ari kiriya mfuro yitwakirire tuze gutaramana tuze gucyura inganje kagira imana rero iyo uri hano hano ku munini wacu tera amaso hakurya urabona dufite ibyiza by'inyaburanga byinshi abantu iyo batugendereye tukunda kubereka hariya hakurya ureba
ari wa musamu iyo zamutse gato ari hakuryeba handi nikubita ku rutare rwa kamegere aho haragendererwa cyane ubu twiteguye kugutembereza tukwereka ibyo byiza by'iwacu ndebera cyane ariko amateka yaho turaza kwicara neza nkakugejeje ngutembereza tuve hariya ku mwari wa musamu tuzamutse nkakugeza no mu rukari ndaturamanuka hepfo tugera Nyanza nkugeze no mu rukari tutarame ariko mbere ya byose reka banyamuryango bo kwabakiriye twiteguye kubataramira kandi turabaganiriza ngaho mwicare murakoze murakabyara mwongere mushimire uyu mugabo igihugu cyose muri rusange ubu turimo turareba abesheje imihigo turimo turareba mbese murinzi nuko Manuel ntabwo murinzi wagira izo bwihishe aba kabyara ni murinzi cyangwa ushatse wakwigendera badushimye murinzi rwose icyo nagukunda icyo nagukunda azi bakinze witiranwa na sogokuruza sogokuruza yitwa murinzi none rero murinzi uburyo niwe twajyaga dukirana najyaga nkishima kubera ko witiranwa na sogokuruza bigaragara ko nta n'icyo wanyuma ariko turanshimira niko bigenda mvugira imbanda ku mutima yewe kubera erega nisanze nayo umubyeyi rero nkunda kandi muvandimwe wanjye Manweri ni ukuri turanezerewe kandi turishimye dushimishijwe n'icyicaro cyiza nk'iki muduhaye kugira ngo n'abandi bose babonereho tubarate ubutwari kugira ngo n'urubyiruko rutwumva ruzatere mu cyacu ngaho ndi urutishisha umusore w'ishema sinshobokera ibigwari nkaba icyatwa cyo n'urumburira ngabo rwa simpunga umuheto urengera imfura nkuhorana mu ntoki ndi muvunya ivu namuvuna nkaba tetereziyo natametse umuheto batatanira amateme batiyankotanya rutajorwa yatungutse ndi kinyukura cya sebuharara rwanika ku ihara rwa muhuzi umushakamba utagira impuhwe no mu mpinga y'umuvumbu navunye mparirwa manywa amaze gukomera nsigara arengikiza inkomenoroke ntimurebe ngo ndi muto ariko nyamabwira ngo ndi inyamaswa bahigi bahiga n'amakenga ndi igikoko ndi ikinyamaswa ndi imvura yo hasi yo hejuru yamanuka tugahuza ibaba bigatanga ati n'umuvunyi yangu mbaye ngo koko ndi inkotanyi cyane ndi intoki sha ndi intoki urupapuro rw'umugabo dukwiye ndagenda n'intango sha aba ari wowe muri uwo muntu w'umugabo rwose murabona ko ntangiye kugabana Manweri ni ukuri turishimye kandi turanezerewe njye mu izina ry'umuryango w'umugenyi Muhammad mbereye ku isonga ndishimye ndanezerewe tunezezwe rero n'igitaramo nk'iki tubasanzemo tunezezwa n'icyicaro cyiza nk'iki muduhaye tunezezwa n'amafunguro meza tunezezwa n'amazimano meza mutuzimanye turanezerewe turishimye kandi dushimishijwe n'ahantu heza watwakiriye aho mu mayaga y'iwanyu aho ku rutare rwa kamegereho hakurya y'imisozi myiza miremire ituje ni ukuri turanezerewe maze rero nk'uko ubiziya usanze abantu mu gitaramo ugira ukuntu uza nk'uko ndakuzi twarataramanye ndakuzi twararagiranye ndakuzi ndakwibuka iyi nka zakukaga ukambwira uti ngwino nkwigishe gutega ukambwira uti ukambwira uti
ukambwira uti ngwino nkwigishe gutega ukanyereka ko buri buntoremo ukakanturamo ariko icyo nagukundiraga warandamiraga burya rero nakwigiyeho byinshi nkwigiraho ubuhanga budasanzwe ndakumenya ndamenya hanyuma niyo mpamvu rero nje muri iki gitaramo nk'iki ariko ndi kumwe n'umuryango mugari w'umubyeyi wacu Muhammadi tuje rero tubagana kandi tunezerewe iyo wasangaga rero abantu mu gitaramo wagiraga intashyo cyangwa se izimano zana muri uwo muryango kugira ngo nabo babone ko aho uvuye ari ahantu hekwije kandi hakomeye ndagira ngo ko Manweli rero icyo basobanuye abantu bo kwa Muhammadi biravuga ngo Imana iri kumwe natwe twazanye n'Imana byarangiye ngwino sawa nkurikira mukobwa mwiza w'inziga ku maso reka nkubanze umwana zuhuza uriya mubyeyi mama nsiga ku rugamba zihagarara Manweli akira iyi ni intashyo y'umubyeyi Muhammad ampaye ngo mbazanire kugira ngo igitaramo mugume mu gitaramo munezerwe mufite intashyo y'umubyeyi ampaye ariko kandi ngira nti nyuma y'iyo ntashyo uze kungenera n'umwanya igitaramo nubona gicutse nk'inshuti yanjye cyangwa se kigejeje hagati mfite n'ibanga ry'umuryango wantumye wa Muhammad kugira ngo nze kuri bagezaho urakoze urakabyara urakoze banyamuryango buri ntashyo umubyeyi Muhammad yahawe mari ngo tugezeho ariko se niwe waje ayikoreye oya abikorezi barahari ngabariya bitwa bajyuma mbara ubukeye barahari mfite abikorezi mfite abahungu b'inkogoto ni ukuri umpa umwanya nkubwire n'ikimbanda ku mutima ntabwo nakwima umwanya kabyare ariko nakubwiye ntabwo nakwima umwanya niye kugereka ngo ariko nazanye rero n'intango y'ubuki ubuki bwiza intango ariko utagira ngo ni yanyabenge ni intango y'ubuki bwiza cyane nzanye ubusome ubwumve numara kubwumva uze kumpa mvugire imbanda ku mutima urakabyara intango narinzi nuko Manweli ntabwo narinzi wagira izo bwihishe abakabyara niba cyabako ushatse wakwigendera badushimye uruzi rwose icyo nagukunda icyo mugundi azi bakinze witiranwa na sogokuruza rwose sogokuruza yitwa murenzi none yari murenzi uburyo niwe twajyaga dukirana najyaga nimeshima kubera ko witiranwa na sogokuruza bigaragara ko nta n'icyo wanyuma ariko tubyishimira niko bigenda mvugira imbanda ku mutima yewe buri yariga nisanze nayo umubyeyi rero nkunda kandi muvandimwe wanjye Manweli ni ukuri turanezerewe kandi turishimye dushimishijwe n'icyicaro cyiza nk'ikintu duhaye Mugemyi Muhammad ni umubyeyi mukomokamo bitaganda na Mugemyi Muhammad n'ababyeyi basanzwe baziranye babana basangiye amariba basangira imfizi bahana inka bahana abageni bityo bikaba ari imiryango isanzwe isobetse isobeka amaboko isangira ibana isabana mu gihe gishize rero twarabagannye nk'imiryango yari isanzwe ibana muratwakira turavunyisha muratwakira tubabwira icyatugenzaga muratubwira muti ni iki turakibatekerereza
busaba irembo ry'umugeni irembo nk'imfura ntimwaryimana muraritwemerera hanyuma mutwa inka yifata irembo icyo gihe twaje twikwije dutoranya mu nyana twari dufite inyana y'igaraje turayitangira shimwa ibyo nka yifata irembo hari n'izindi zari ziherekeje nazo zigumana nayo ariko tubasigira inyana yifata irembo hanyuma duhana igishye cy'uko mugiye kubwira umuryango wagutse natwe tukazabwira umuryango wagutse hanyuma tukaza tugasabana umugeni ngo iminsi rero burya iba myinshi ariko igahimwa n'umwe uyu munsi ni ubutumire bwanyu bwatugezeho yuko turi buze tukabasanga mu gitaramo hanyuma tukavuga natwe ibitubanda muri icyo gitaramo tuje rero kubasaba umugeni umugeni ukobwa umugeni twafatiye irembo umugeni nawe Emmanuel nawe uzi mugira abageni benshi kandi beza hari ba dusenge hari ba tumusenge habari tumukunde hari ba dariya habari ba darira umwe muzabona murabo muzamugenera umuhungu wacu umuhungu wacu utagiye ngo bashire ni umusore w'inkugutu umusore utavangiye umusore ugejeje igihe cyo kuba yashaka Emmanuel ndakuzi uri imfura ntujye usese imigeri ntuni ba bandi b'injata njata ndakuzi ububana mumpa ngirye utuzanye tuje kubasaba umugeni umwe w'akagera rutagora mama umugeni twafatiye irembo umugeni dusenge kandi ndabizi ubu ni mushaka muyakome buriya yamuntoye utanduhije ntarambiwe ntage Emmanuel ngirye ijambo nyamukuru ritugenze nge n'uyu muryango wa Muhammad tuje kubasaba umugeni wowe ukagira inka mu gihugu we kandi reka mere nk'ababana icyo bandikiranaga bari ku ishuri hepfo ku musozo bageraga bati mu gihe ntegerere igisubizo cyawe cyiza mbaye ngushimiye nimubishimire uriya mugabo ijambo rikomeye ntafatira icyemezo njyenyine ubwo ijambo rikomeye tubanza gutekerezaho upfa kunzirikana ariko mbese kuzirikana ntibyabura ariko reka mbanze mbitekerezeho kandi bifashwe n'abanyamuryango ariko mbere na mbere yo kuvuga ibyo hari ikintu nakunenzeho cyo gukerererwa urabanza usobanurire icyagukereje kugira ngo ndebe ko utahinduye gahunda mu migirire yawe umuntu ahubuka nk'iyagatera ariko si umwe wo kwa ntuza hariya agonga undi biba ngombwa ko tuhurura tukajya kureba tugiye guhura nta wagize icyaba iyo mpanuka niyo yatugezeho gato ariko twaje no gukomeza mu byuma mu nzira uzi ko haje ngo nimba ari Safina nimba ari Sofia nimba ari iki nayo nayo yabaye imwe mu bintu byaduciye intege ariko icyo kintu umuntu we nkigusabiye imbabazi uretse ibyo byago nagize nta kindi ndakakuruga yego iwacu dutanga imbabazi njye abanza agira icyo akubaza mpeye imfura y'u Rwanda nayibonye burya ngo amaboko azaguha kuyabona kare namubonye turamukanya rwose Umari mama ntacyo ubeshye wagize uti n'umukobwa nsaba Emmanuel uramuzi ariko wavuze amazina kuko abakobwa turaba bafite ni benshi none se badarira badariya abo bose wavuze umva inshuti yanjye abo bose ko wavuze ari benshi bose ni abantu turaguha bose se ntabwo nkuko wavuze ntabwo kandi rero ntabwo nazanye n'izina n'umugeni umuryango wabengutse undi muryango njye izina wenda mu ryihurire ni n'umugeni gusa wo mu mutima
turamufite ndabireba eh eh kamagurutse abakobwa bacu ni benshi rero yewe niyo twaguhitiyemo oya na narina na mukumbuye naza mpobere rutanga eh nari mukumbuye rwose twaguhitiyemo muri batari abata abandi bose bavuze eh nari mukumbuye deka wenda mushimye ni mwihorera bwatsi mu ngero gahona guhoberera yakoze mu nda
reka mubarize cyangwa reka mbaze mbaze umuryango yabaze umuryango reka mbaze umuryango ibigari hari imwe twashakaga kugira ngo hakubite umwotso tubamenye hariho dusenge rero turamufite urakabyara turamufite ariko buriya umaze gusaba irembo urihawe unarifashe dusenge rero agiye kwiga imaka ndakumva reka tubanze turaze niba yaragarutse hanyuma tubone gukomeza gahunda salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh Omar yaragize ubwoba mukuru wanjye ntabwo yabisobanukiwe dusenge ntabwo yajya imaka atajyanye na Bashiru we ntabwo aragenda kumugira ubwoba kuko imaka ntabwo bamuha viza atajyanye na Bashiru ngayo nguko wese niba gushimire nawe none ubwo nanjye iryo jambo narindeze urumva Omar aberuka amubwira ko ashaka viza yo kuzajya imaka nubwo yari atarajyayo yari mu nzira yenda koko nk'uko wavugaga ati sinari nzi ko wenda azajyana na Bashiri ariko wabimbwiye mbimenyeho gakeya mbyibukaho gatoya none umwana karame reka mbaze wa nyirasenge niba uwo muryango wanyu ariko se ko nabanje kunareba uretse ko nabonye izi mfura z'imbere ntacyo nazivugaho kabanze barebe ko nta muntu mwazanye yewe n'abandi nuko barasa nabi imbere n'abandi nuko barasa nabi imbere rwose barasa nabi imbere reka tubanze tubasuzume abatayimwazanye n'umuntu tutakwemera ko yakwinjira mu muryango wacu bari muryango nimundebere musuzumire bariya bantu mundebere ko ntawabahemukiyeho ndabona nitegereje ntawe urakabya manwe woya rega turabere ande ambwire neza ko abyemera ko hari icyo umukobwa wacu yamubwiye naho niko hari uriya mukobwa wacu mbwira akajambo mwaganiriye karebana na Bashiri yanganire yuko yanyuzeyo twamutumye kujya kuvoma agezeyo abura n'umuntu bamuha amata abura n'umuntu aramubwira ko yamukunze agomba kumwereka umuryango hose akambwira yuko yasanze yarashimye ageza n'aho amutuzana natwe turashima none natwe turabyemeye urakabyara umuvandimwe wacu ukomeye mbese dutuye duhawe na bageni kubw'ibyo rero nk'umuntu uhagarariye umuryango ntangaje ko tubahaye umugeni tubemereye umugeni nta kindi urakabyara niko manwe ndishimye nanjye nuko abagabo tudatanga impundu nanjye rwose mba nguhaye impundu ariko cyangwa ko uri hejuru reka njye gushimira manweri nawe reka ngushimire rutagura amankunda manweri nishimye nanezerewe ariko reka nkukundira ubwatsi bw'umugeni umpaye iyo nishimye rero natwawe nzengera ntindi rutavuka imbabazi imbere y'abasore ndurwa mudasengera ubwo sinsubira inyuma iyo gaburiye kuza kwa manweri ntego umuseke utandetse imyambi nkayisobanura nkaba munango za rumuhura ndi umugabo se ndi rojo rojo ndi intwari y'igihe ntabwo mbese rero ubwatsi rwose urakabyara
Omari dukwemereye umugeni burakagira nka mugeni ariko nyine babizi mu Kinyarwanda iyo dukwemereye umugeni ubwo hasigaye ni wowe iyo mvuze ngo ni wowe urabyumva ndabyumva Imana yatugiriye ubuntu kwa mugeni iduhaye inkira abageni mwe kabyara mvuge ngo ariko ubundi ubushize harya wadukoreye gute ubushize ubushize twagukosheje gute mwankosheje inyana eshatu ariko icyo gihe inkwacu zari zitaragwira ubu zaragwiriye nimushaka mwongereho munkoshe rwose reka mbanze mbaze niba twakomereza aho ngaho wema reka tuyaga gutindira kabyare reka tugukoshe munkoshe rutagora kuko n'ubundi mu Kinyarwanda nta wikosha rwose kirazira ubwo rero turakubona rwose ko uri umutunzi utari umworozi uri umutunzi genda rero dukwere amashashi abiri araba imfizi mu mahembe n'izindi nyana z'imikangara ebyiri nizo tugukosheje nibagukorera ubwatsi nkoteje kandi nkosheje Kinyarwanda rwose nkosheje Kinyarwanda nkonyesheje inyana zirara imfizi mu mahembe nkosheje inyana z'imikangara mubyeyi izo nyana turazifite dufite amashyo nushaka ndagukora mu nshoza amahigo muziruguru utaha mu rugamba rw'inyamibwa ikitwa nyirigira mu manzi ntiyoberane mu rugerero izo zirahari nkosha ndagukosha muri za nyiramacumu ni amacumu adahemba asamagura no nka ingabo z'inyamiramo semuhungu yari uri bageza inkwacu zirahari ntabwo ari iby'amashyingo si ibyo kwitera amajeke izo nyana turazemeye mubyeyi mwiza Emmanuel mu mwanya nari numvishe indi bori ivumera ngo nari ngiye nsanze hari inyana ebyiri zitetse umumama n'ebyiri zirari imfizi mu mahembe niba ari zo Omari yavugaga ni inka nziza cyane pe utagira uko bisa niba ari zo avuga ni ukuri ni nziza cyane pe oya ni nziza rwose Omari karamena wumvise ko inka twazishimye rwose nk'uko bavugaga tugutaramire tugutembereze ahandi nakubwiye ubwo ntugaruka ejo ntugaruka uzatwereka ko wasabiraga uzamuzane nizeye ko mutazanye oya ntabwo twanka akaza rwose mukareba n'igihagararo cye hanyuma namwe mukareba uwo mugeni nasabye kwakwiye kujya impaka mbese kwakwiye kuzajyana na dusenge impaka na dusenge impaka igihe kirageze n'ubundi ngo ni mukwa kangahe shehe iwe niwe ubizi muvu ndagira ngo bahamagare naze ni rutamuzamya mu gihumbi rwa muhiga bigonyamibwe ya bihema yerekere mukora ibikombe imena imena y'urugamba ndatirwa bahizi tuvuge ko ari imena imena y'urugamba ndatirwa bahizi tuvuge ko ari imena nguyu ni rutamuzamya mu gihumbi rwa muhiga bigonyamibwe ya bihema yerekere ahubwo rero kose tuvuge ko ari imena imena y'urugamba tuvuge ko ari imena arakoze cyane umukesha gitaramo w'umuhuro w'umuryango nguko duhamagara intore nta ntore igenda yonyine izindi ntore bagendanye kandi koko mu muco nyarwanda nta ntore ishobora guhirahira ngo itambuke yonyine ndagira ngo urakoze muvunyi Manuel nta ntore ngo ugenda yonyine nagira ngo unkundire nkwereke umukwe wawe
baje ari isibo kandi koko n'abana ba burungano bangana barererwe hamwe baba mu itorero rimwe ariko bibaye ngombwa kuba muherekeza ndagira ngo rero unkundire nkwereke umukwe wawe wanyawe bashifashiye nkonisha fashiye nkone yuma utazazana inkoni kwa sobukwe utera intambwe umusore mwiza cyane umusore n'ibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku muryango yombi nikoye murareba bashiru ku ntasara umusore w'amasoso ucongo bwanwa neza umusore wa zero fote nibaguha amashyi rwose mahama nawe nibaguha amashyi wabyaye umusore mwiza rwose hari abantu ujyana umusore ubundi wamujyana ugatinya kumwerekana ariko nsara nziza utagira ngo wabuze inkweto hariho abasore bagera ibirenge ukagira ngo nitangawizi ariko ni umusore mwiza cyane ndashaka ntabwo mwaje uri umusore rwose dore ngo uyu musore wawe sohoza sohoka ngo umubyeyi yari atangiye kwibaza impamvu waje wambaye inkweto zifunze ngo hanyuma ukamureka akaza yambaye isandari kumbe ngo yagira ngo agaragaze ko ari umusore unyomotse guhera ku mutwe kugera ku birenge ngo agaragaze ko amano yameze neza akirimo atameze nk'andi yatangawizi yavugaga koya nibyo koko ni umugabo urakoze cyane uvuga rimwe nkumva kabiri ugize uti ni mutegura intebe y'imvunwa utegurira umukuru wa kwezi gashimwa ndagira ngo rwose musaba atambuke ndagira ngo musaba atambuke agitambuka hariya mu muha amashyi arinda yica aha amashyi menshi cyane ababyeyi impundu zikugurwanaga musore wemera uyu ni rutagongwa niba intwari byahamye murabona ko ari umusore uhamye n'ingo yakwara n'intara y'umugara aratona mu ishyamba ryose rikamwumva hanyuma rero ndagira ngo izi ntore mwagendanye ni wowe umenye kuzigaba kuko waje uzirongoye ndagira bahindukire bakurebe bavanze bahindukire bakurebe hanyuma ubareba aba bantu bose ugire umuntu umwe utunge inkoni hanyuma muzamure mu ntera nawe azamuke mwicarane aho ngaho umwe uhitamo hera hariya ku ruhembe rw'iburyo ugeze ku rw'ibumoso hanyuma uhitamo umuntu umutunge inkoni umuzamure mu ntera hanyuma azamuke mwicarane aho ngaho ngaho aha ubu nanjye nje kwitegera ngo murebe ngwino rwose ati wowe ngwino nkuzamure mu ntera ndagira ngo uce hano hanyuma rero ubu wabaye umukuru wa kwezi gashimwa ndagira ngo ukoreshe uko ushaka ubagabe ubashyireho ushaka ngaho ukoresha inkoni yawe aha ati mwebwe musubire umoja mujye hariya namwe mushaka ati mugende mukomeze musenge cyane muhumure namwe ehe namwe mu gihe cyanyu kizajya ati mwebwe ehe mutamwumviye n'ibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi urumva kubera Thank you.
byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi habanje isibo ya banyirasenge ndetse na banyina wabo Abanyamuryango mwakire umugeni w'uyu mugeni
ariko nanjye mu mama simba nakoze akazi da maze rero nasa musubiza ndi hano kwa musaza wawe bashi berekana rero kuri umusore bashi ndabizi uri intore cyane ndagira ngo rwose ubanze ubegere wowe waravuze ngo ugende ubu hanyuma urebe uko wigenza ariko ntujye mu mva kure uba uri hafi aha mu kanya turaza kongera kuzukira ndagusabiye umusore wabo witwa bashire bashire uramuzi uramuzi umwari karame manwe uyu dore mwadusabye none umushyikirize bashire urabyemera yego ndabyemera dore ngo urabyemera ngwino nsi hose ma braho ko na mahoro gira umugabo ndamushimye ngo aramushimye rwose nibyo nigeye amara mama manwe imana iguhe umugisha uraho mama ndagira ngo rero untize darira gato ndamukugarurira mwajyaga mugira ngo nzimera nzira ariko murabona ko nadukanye umukobwa mwiza dariya uyu muryango rero ndujemo abandi basohoka bicaye imbere aho bariya ntibanyuka ubukwe bwabo harimo n'abaramukazi bawe ujye wubaha umuryango ujemo kuko dukunda bakazana cyane cyane nk'iyo ari bashira umutuzaniye banyamuryango mwakira umugeni nguyu umugeni ariko nanjye mu mama simba nakoze akazi da maze rero nasa musubiza ndi hano kwa musaza wawe bashi berekana rero kuri umusore bashi ndabizi uri intore cyane ndagira ngo rwose ubanze ubegere wowe waravuze ngo ugende ubu hanyuma urebe uko wigenza ariko ntujye mu mva kure uba uri hafi aha mu kanya turaza kongera kuzukira reka dufate ifoto y'urwibutso hanyuma porotokole banyigire bigire hino nyuma ati si ibyo gusa hari indabyo nziza hari indabyo nziza unkundire uzakire hanyuma wakire ukubona zitoshye ni ku rwo ngukunda ruzahora rutoshye ati ndagira ngo amwegere rwose funga ayo mazamurego umukora ko yakoreye ashaka aha aha tereka nongere nkugwe mu byano umukunzi mwiza ati si indabyo gusa ahubwo nk'ikimenyetso cy'urukundo this is a sign of love n'ibiganza byacu amashyi menshi yanatotse ku miryango yombi ndagira ngo bafate iyo izo ndabyo nziza hanyuma bafate ifoto y'urwibutso ati mukunzi mwiza naranyuzwe hanyuma ndagira ngo nsabe ababyeyi bankundire ababyeyi ba dariya bankundire batambuke bashira arifuza kubashimira yagize ati ndifuza kubashimira ababyeyi beza ndagira ngo mbashimire ko ndagira mbasabe batambuke ati nkundira tukwakire hanyuma atakira iyo mpano ndagira ngo ayimushyikirize ati izuba ry'uruhanga abagabo ntirizakwice kandi uri imfura ndagira ngo mbashimire ko mwambyariye umugore ati ni ukuri naranyuzwe namusanganye uburere ndagira mbashimire ababyeyi ati si ibyo gusa kandi akiriye inkindo ugicumba ntukanyere ntugasitare kandi niyo butware ndagushimiye
ati I respect you and I owe you a respect. This is a sign of respect. Nibigaza byacu amashimeshi cyane atatse ku miryango yawe. Bafate foto y'urwibutso hanyuma turi ku bana banje nangereka mbashimire. Ati aka kabaro wa muzagasome mwitonze harimo byinshi mugeze mu rwanyu kandi harimo impamba y'urugendo nokure bagira bati mama nawe turagushimiye ati bamushimire ati akiri impano tugushyikirije bashire ragushimira uburyo arakoze cyane bafate kuri iyo mpano ati iki ni igiseke cy'umuco kugira ngo tukoreke ko tugushimiye kandi tubakunda ashimira ababyeyi ariko nawe ageze ati ndifuza gushimira ndagira ngo tsaba afite impano ubaha Daria is saying that this is a gift as a sign of love and respect I owe you as my husband I love you kandi atinza ahora ngukunda ndikimenyetso kugira nkwereke ko ngukunda kandi nkubaha hanyuma kandi nzakomeza kukubaha no kugukunda si byo gusa ahubwo nibizahoraho nibigaza byacu amashimeshi cyane atotse ku miryango yombi ariko mbere yuko shimira nababyeyi nawe mukunzi mwiza since I met you kuva twahud you are blessing in my life wari umugisha mu buzima bwanjye ndagira ngo ngushimire mukunzi mwiza nibigaza byacu amashimeshi cyane atotse ku muryango hanyuma arakoze bafata foto y'urwibutso aha ati ni ruganze ariko nukuri ndi mwebwe nabaha amashyi ati ni ikiganza tunabereke ariko nuko duseruka hanyuma ufite impano yateguriye nyirabukwe ndagira ngo abanza yigeze bugufi hanyuma iyi ni impano aguhaye ati iki giseke nakiboshye nitonze ndakikubohera mubyeyi mwiza kugira ngo ngushimire ku munsi nk'uyu udasanzwe ndagira ngo base nk'abakigeza hasi ho gake hanyuma bafate ifoto y'urwibutso barakoze cyane hanyuma hari indi mpano banga rw'umubyeyi ariko ndagira ngo uwakire uyu munyambikire hanyuma yigire hino ati nukuri turagukunda cyane mubyeyi kandi turakubashye this is a gift from Daria saying that she's really happy that you welcomed her in your family nibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yawe ati sibyo gusa akiri inkimbo ati kasobanura ubutware akira kandi ugiye icumba ntukanyire ntugasitare akira tuyiguhe ahantu ayimushyikirize bafata ifoto y'urwibutso ndirusarikana mukozi utaganira kurinda kubwiye ko ndi nakuna n'ikimuza ndatabaga ugiye musikega murazi nk'abahungu umwe nk'abandi umwega uma ushaka gumagoma ati impamvu nigushyikirije mvuga ikivugo ni ukugira ngo mushimire mubyeyi tugushimire tugushimire ko wantoje kandi nkaba ndi intore ari wowe mbikomoraho ndagira abafatiye foto y'urwibutso barakoze cyane ni ibintu byiza rwose hanyuma
wanjye mubyeyi ukiri mugongo narira ukaza ukamoza ukankira kubere bya ukankikira ukambaza icyo mbaye ukamoza ukambaza umvuzi wabanye nanjye mubyeyi wampaye urukundo amanywa nijoro amajoro yose nkararandira ariko ukabana nanjye ukamvugiriza ubuguyiguyi ukankira mugongo ukabana nanjye mubyeyi ati ndagira ngo ngushimire by'umwihariko ati nabuze amagambo navuga hanyuma ati nabuze mu bibaho byose impano naguha kugenera irikamba nshaka amagambo yose nshobora kukubwira ko ngushimiramo ndayashaka gusanza kubona ijambo rimwe rivuga ngo warakoze mubyeyi ati warakoze mubyeyi abaraha ibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi ati sibyo gusa akira n'iyi mpano itagira kwisa ubanze uyakire atari ko dari mbere yuko uyu mushyikiriza mama hari akantu yanyongoreye dahari arambwira ngo nubwo umushimira ariko nubundi arabizi ngo aragira ngo yongera gukumbuze bya bibero yongere agukikire yongera kubwira ngo umwana wanjye ndagukunda nukuri ongere emera umwegere yo ari ku rukundo ni rwiza ati reka nongere ati ngwino nkukikire yo ati nibigaza byacu amashyi ati ndagukunda ati reka nkongore nirinde ati wombereye umugisha mwana wanjye ati komeza ukomere ati ndagukunda cyane ati kandi nzahora ngukunda mwana wanjye bafata ifoto y'urwibutso aha ati akiriye impano rero nuhagurutse nkwe iyi mpano amushyikiriza impano yamuteguriye hanyuma bafata ifoto y'urwibutso ndagira ngo ayimushyikirize dufata ifoto y'urwibutso ankundira umuseke utangiye kwera imisambi itangiye guhiga wararibwaga cyane nibwo waburaga ibyicaro mawe nibwo wababaraga umubiri wose twese umbabarire ma mubyeyi mwiza ntawe twakunganya turagushimiye ati wampaye urukundo si byo gusa mu byo Daria yamukundiye yasanze afite umutima wa kimuntu yasanze afite umutima ukunda abantu ati nukuri ndagukunda cyane ndagira ngo mwegere bashi mwegere wongere umwegere rwose umwere ku mukazana n'umukazana mumwegere ati reka nkwakirwe mubyeyi nkwehe umukazana hanyuma ati umukazana agiye kukwambika ikamba ndagira ngo mu mpano ngiye kuguha uyu munsi nuko atari ngiye uri buwikwambike ahubwo ngiye guguha n'umukazana akari kwambika abaraha n'ibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi ati nabyo ni impano kugira nkubwire ngo warakoze mubyeyi wampaye urukundo sinagira icyuho cy'urukundo hari ababyeyi rega baba baterereyo ati ndagira ngo ushimire ko utabaye umwe muri abo babyeyi baba baterereyo ahubwo wambaye bugufi wampaye urukundo umba bugufi unyigisha gusenga ukamba hafi buri wa gatanu ukamfata akaboko ati ndagira ngo ngushimire n'ibiganza byacu amashyi menshi cyane aturutse ku miryango yombi ndagira ngo nsabe bahagarare kuri babahagarare inyuma dufata ifoto y'urwibutso ariko iyi foto ba papa baje bagaragara kuri iyi mpande iyi foto ni ukuri kameramani nayibura ntazishyuze ba papa baze bahagarare kuri izi mpande imiryango yasobetse ubumwe nari nzi ko abavumbyi twabasize muri gare ya Rwamagana ni ukuri umuntu udatanga amashyi fagitire aze kwibaza pare mutanga amashyi tubashimire barakoze cyane bamaze mama ziravumera shenge ziravumera mama zivuye mu bihugu byazireze makera n'umukenyu zikesha ntuzikebanye mama ziravumera mama iki ni igitaramo cy'inka ahubwo rero
babwirizi wacagatsinda twe turazigira zirimo gitara gitaramanya n'umwami kumurwa iyo musinga rusumba huko ndihivugira iyo mahembe maremariya yakojeje mu mutani ibikombe ndavuga ibanze mu guhiga rugamba turazigira ziraganira nk'abagabo bajya umugahambi wanjye bihogo byambanda yimukwezi kubehenda benda mu bicu umushumba arayahura akayibwirwa n'umwumana umukuza akayibwirwa n'agasani iyo akamwa agazarumara buryo bwatsi bugira inka n'ubwo amanzira nzira ubutuma zikuka n'ubwo amahindu ngo biranyicira ijisho nyibira amazi ku irima ubonye uko icinya igikaka yerekeza mu gikari ndayikunda incamihiga inka ya rugina nizo bambitse ibitako baziha n'ibitamiriza imanura amabendera y'ababiriki isumbira ku ruyenzi inka ya kitatire gitengura nzira cya bugeri bwa sine inka ya karasira rwizihira ngabo ikiziranga zirahindura yehe yehe amageragere yajya y'inyamagaza amazi akazayigera mu hina rutagenda mu kime na kimunzi inyana zinyesha zihunga ababirigi muri cya cyago cyane imbaburi imana byutse umukombe se ruhinga na mfizi baterekeraga iza mihana izi rugurizo zikabana n'umugabo witirirwa inyarubuga nyirazo rutikanga yakarangirira birembora ibyara impeta impundu zikaba urwunge kwa rwizihirangabo bakarangamira ingeri za rwinkarugina bagahera mu birara bavugaga n'urwenzi bagatuza amarere n'abatahije impanzi baza batanguranwa umutwaro ibihoga akabahakanira ati nzaratakagana ati nzaratakagana mu inzara hirya ngubu nimutuze ry'urugo rw'ibigirira uko ishaka itaha kwa nyir'ingoma kandi yakebwa ingondo murambi umwe murazigezemo abaherekeje umuhozi bazigerana iruhunda icyo cyubahiro cyazo zikigerana mu mpinga ya runyinya zirakabuza impinga ya nsinda igikaya na mukarange batihamagarira samira ga rukinga ntizirimo ya rukemangani zirwanyira igira inshozamihigo ihatse uruganda ya rugimbanya ndongozi n'ubukombe butahinduga nkizi kwica indagano y'ingabo iba mu z'indamutsi ishimira ibigwi zikaba icongoreza imurambi ntizigeramo ngo ushire ubwoba uba niyo witigisha agasha uburari icura na rugo nk'inkuba yicisha amakosa umukombe w'impangara nyirazi kitwa isata y'impunga mu kigaza barayikanga batihamagara iyo semine garukinga ntidayicukije iyo semine garukinga imbaraga y'urubibi ya rubangurira miliyo n'imbuga cya bukira urabizi ariko muvu karamenya kugira imana maze ugende usubire ishywa urakoze mubyeyi kandi ntugone yego sha uguma aha mu gitaramo winywera inzoga sha barumuna bawe bajya mu nkara urakoze cyane hanyuma mubyeyi utaricara akiri nkwi kuyinywa cyurirwa amashyo mubyeyi urankumbuje sha urakoze ayo subira kwa data nsubira nivuga wankundiye nkafungura impamba wampaye niko ye weye pfundura ugende wivuga sha urakoze nyakugira wibwira abagabo barahasha kabyo biba byaje inyamibwa nuko nimubona bimeneka ntimugire ngo ndigutekera oya ahubwo aho ibintu biri birameneka n'ubushishi bukarya mubyeyi muvunyi wawe naje ndaje ndi muvunyi uvuna muvuna nkabatetereze natamitse umuheto batanu batiya nkotanye rutajorwa yatunguwe mubyeyi igitaramo ntarimo barakirarengukishwa n'irungu ngo hari abantu hano baje kuvumba amagambo yanjye twakuye muri gare ya rwanda okira nkorera mu ruhanga nkorera mu ruhanga urakoze nyakugira imwe ongera gatatu n'ubutatu ubutagatifu urakoze cyane ndaza guhamagara ba bari beza b'iwacu baze bantwaze bari hehe baze bantwaze njyewe amaboko yanjye yamenyereye guterura inyana ndiri nk'umugunda icyama inshara nashoza inshoza amigo mfize nziza ntukarara isunga iwacu harimo rwigema aho watinye inkuba zishinze imyato y'ingoma hehe turiyo rutoza mpuga rwa mpabuka
hakaba n'impanga za mihigo y'umuzima tebe tabangira iminagi y'itoro ntumve ngo twize nderekerwe gataha mu rwoga rwa mu rugo sanganira impeta nahamagaye ingera imaze impaka inzira guhindura rwibonera intambara zirayitamiriza ijya kwambika rudahinyuka mu rukubo hakaba mani manza ngombwa wabaziganye maze ahubwo nahamagaye na nyiramacumu ntunganyira amacumu pati ni amacumu adahemba twamagurana nk'ayo ingabo z'inyamirama semibungo ya ruri bagiza mbe muhammad reka twereke icyo tubarusha tubarusha rwiyamirira mu isahari ingabo zisizana ku rugamba rwa nyamwigema wa rucutsa imotara bahize yikubitira imenera intoraho zayigabye itegeka inyambo zitahiwa ikaba mu nda mutazi wacu iyo kuri gutunguje imirindi mirishyira ruherera inkomere zikaruhera imbere iyo iki ni igitabo amashyingo manuel reka nsha muvuga reka ndekeraho ninjye mugabo utera ababisha ubwoba wa rutajomwa abatwara inyamusozi narabakumiye rugarama rwa gikore n'imanya ruhamba na cyuma mwima bahirika mwima banika mwima nihuru riturutse kwa nyakamwe bose baje ari abahizi damirahira mbabwira ko ntabaharishwa n'inyambo inyama y'urwiyungu nayitinze mu rwaya rwa migambi hagati y'inzira zombi ziva i bunyambo n'ikiraro tukuna rutumbura ku muhigo w'inzara gutaha bigira imyambi ibindi bigira imyasiro icyo gihe mpabwa impundu n'abagore niyereka abagabo aha amashyi menshi cyane akiri nk'uyu ndaza kumutwaza ndaza kubimenya ariko murumva igitaramo urakoze mubyeyi amaye agasa n'ubwatsi bwazo bwamuhaye amashyaka ariko rero mu mwana ujya iwabo nk'aka nakabonye numva ndagakunze ariko rero ngahisemo ubwo n'abashyitsi banjye ntibaza nkunze kubabwira nawe za kumbuyi zazo zirarazinge ntutiye benshi mwiza we uri umuziranenge uwo mu mata mbega shenge uraho twongere dusubire dusenge twongere twongere twese twongere twongere dusenge wanjye ntutiye benshi bateze neza mbega shenge urahura koma amashyi menshi cyane tubashimira barakoze cyane tugusanze hano mu bukwe bw'abashiru ndetse na darira wabutashye wanabwitabiriye ni iki cyaguteye imbaraga zo kuza gutaha ubukwe kuri uyu munsi ni umugisha kuhaba n'umunezero kuko ari abavandimwe uracyari umukobwa yego uyu munsi rero bakoze ubukwe rimwe na rimwe abakobwa bagenda baca inzira z'inkeraramicyamo ariko hari imbaraga imana yabashoboje niki wowe wumva uteganya imbere yawe hazaza kugira ngo umere nka darira nawe uyu munsi uzatange ibyishimo ku babyeyi ni ukwitwara neza ndetse no gutegereza igihe cy'imana nanjye umunsi wanjye ukazagera urabiteganya vuba yego ngaho ugira ubutumwa ugenera abakobwa bagenzi bawe mwese mungana mu rugero rumwe bisa nk'uko darira nawe yari ameze ubabwira uti uyu munsi cyangwa twakora ibi cyangwa twagera ku cyo tubigenje kutagira ubutumwa bagenera yego murakoze nabwira abakobwa bagenzi banjye kugerageza kwitwara neza nk'uko umunyarwandakazi abikwiriye hari mu myifatire mu mico agategereza imana ko nawe yo imugenera igihe cy'iwe nawe akabona urushako rwe twizere ko tuzongera guhura umunsi nk'uyu ndetse mu bukwe bwawe uduhe ibirori cyane rwose tugushimira urakoze cyane murakoze uyu ni umunsi rero wamaze igihe utegura ni igihe kirekire aba bigoye yiteguye uyu munsi nk'uyu nguyu ariko uyu munsi wageze nk'umuntu wari ingimbi cyangwa se wari mu rubyiruko ukaba wafashe umwanzuro wo kugira ngo ushinge urugo wabitekereje ute uyu munsi wageze wawakiriye ute
murakoze namwe mwakoze kuba muri aha ngaha kandi turagukunda cyane mukunda kugezaho ibintu byiza nk'ibi ngibi gusa byaranshimishije kandi kubona nimenya kubona nta byumva ko ukora ibintu byiza nk'ibi ngibi ariko ntabona byemera abakunda byibone gusa byagenze neza kandi ibintu ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye kuko ni ibintu bivuranye mu mutwe mu mafaranga inshuti abavandimwe mbese buri muntu wese ubwo rero icyo mvuga ni kimwe nuko n'ibisigaye turacyakomeza gusa amajyi biragenda neza ni urugendo rukomeye rero kandi winjiye mu kindi cyiciro ugiye kubifata utse ugiye gutandukanya icyiciro wari urimo n'icyo winjiyemo ugiye kubifata utse nk'uko nabitangira cyangwa ibigo ntabwo biba byoroshye ariko nanone ni ibintu byiza cyane ni ibintu biryoshye kugeza ubu nishimye kandi ibi ni ibintu bya rusange nk'uko nanone kugira umuryango ntako bisa niyo mpamvu navuga ko n'urubyiruko umuntu ufite ubushobozi ibi ngibi yateye intambwe yo kubigeraho kandi byakunda urubyiruko muri rusange ufite ubushobozi areke yica ku ruhande agerageze arebe ko yatera imbere kandi nanone birashoboka ibyo bita bitoya bikeya ariko ni byinshi abavandimwe baba bahari inshuti ziba zihari imiryango iba ihari ikirori cye kigakora reka tugushimire tukwifuriza kugira urugo rwiza kandi iyo rugo ruhire ruzarangwamo umugisha ndetse gusenga imana ni nabyo bya mbere muzabishyira imbere kandi no mu rugo tuzagusaba urakoze cyane nanjye ndagushimiye komeza ugire ibirori byiza n'abantu bose urakoze dore mbere na mbere assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbere na mbere felicitation darira uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe ni umunsi wari utegereje ubukwe bwawe burabaye ni ibintu bishobora bakeya rimwe na rimwe abakobwa baca inkereramo icyamo abandi bakagenda amajoro wowe wabishobojwe ni iki kubera imana nabashobojwe n'imana umaze igihe kingana iki ubitegura ubitekereza amezi umunani arashize utegura ubukwe bwawe uyu munsi rero birageze ni iki wumva washimira yaba babigufashijemo cyangwa se n'imana muri rusange ndashimira buri wese wabashije kwitanga kugira ngo ubukwe bwanjye bube imana ibahe umugisha ni ubuhe butumwa wagira abandi bari cyangwa se abakobwa bamwe basigaye mu rugo iwabo ndetse batekereza guca inkera mu cyangwa bakagenda ijoro ariko kuri uyu munsi ukaba wabitekereje wowe ukaba warabishoboye ni ubuhe butumwa wabagenera muri aka kanya ubutumwa naba hano nta kibazo tubwiye ni ugukora kandi icyo batekereza bakakigeraho bakagerageza kugera ku ntego biyemeje byose ni imana ibidushoboza reka tukwifurize rero urugo ruhire urugo rurimo umugisha kandi gusenga imana nibyo muzashyira imbere ibindi byose birashoboka sijyuma uyu munsi rero twagusanze hano muri ubukwe ni nawe pare ni nawe wambariye umugeni kuri uyu munsi nk'umuntu winjiye mu cyiciro cyawe ndetse ugusanze mu cyiciro uvuye mu rundi rungano ni iki watubwira cyangwa se wamubwira kuri uyu munsi murakoze nk'uko bivuze koko ni njye pare muri ubu bukwe bwa Rutagengwa Bashiru biba ari byiza cyane mu bantu benshi abaziranye nabo kuba yarantoranyije akavuga ati niwe uzambera pare ni iby'agaciro hari ubunararibonye cyangwa ubujyanama mu gihe umuntu washinze urugo wamugira inama akabona ko wabona ubwo bushobozi mu by'ukuri uyu ni umuhungu wanjye si ubwa mbere mbaye pare abahungu maze kubagira ariko nanjye nk'umubyeyi mukuru nk'umwana mutoya wateye ikirenge cyo kuva mu busore akaza mu cyiciro cy'abagabo nkatwe tuzamuba hafi tumugire inama kuko iyi ni ryo shuri rya nyuma mu mashuri yize aba atangiye ry'urugendo ni ukuvuga ngo ubimazemo igihe uyu munsi rero aragusanze nibwo butumwa umugeneye kugira ngo nawe abashe kurwubaka nizere ko hari izindi nama ugiye kumugira mu gikari cyangwa inyuma ya kamera zizamufasha kubaka urugo neza cyane urakoze njyewe maze imyaka icumi nubatse ndi mu mwaka wa cumi nshinze urugo mfite umugore n'abana batatu
urugo rwanjye rwubatse neza nkaba nanifuza neza yuko umuhungu wanjye utagengwa Bashiru nawe yakubaka neza agatera ikirenge mu cyacu kandi tuzamuba hafi tumugira inama amanywa nijoro umunsi ku wundi tugomba kumuba hafi akubaka akabyara urugo rukaba nyabagendwa akaba urugo rwiza ruboneye umunyarwanda jima reka tugushimire cyane